ibihe byiza kuri umuntu akose subscribe kuri Kasuku Media TV uno wa mungu abanyarwanda Jesu kizuwa mipanga icyo giri mu nkuba umwami w'abagore ngira ngo murabizi mu minsi ishize nibwo hari hamaze iminsi havugwa saga yuwitwa Prince Kid ndetse n'umukobwa bakundana cyangwa se umukobwa wamwitangiye bitewe n'urukundo rwa rukundo bita urukundo rwa Jacques na Rosa ababizi by'inkundo cyangwa se abakunda kureba filime ziri romantike mwe murabizi cyane kundenza nagira ngo mbabwire ko amakuru amaze kungeraho muri aka kanya nge nyiri kubabwira nuko uwitwa Miss Iradukunda Elsa nyampinga w'u Rwanda wa 2017 warumaze iminsi afunzwe bitewe n'ibyaha yaregwaga ibyaha byo kuba yarabangamiye ubucamanza cyangwa se yarabangamiye ubutabera ndetse aregwa gucurisha impapuro mpimbano ndetse aza kuza gushinjwa n'ikindi cyaha cyo kuba yaragiye akoresha noteri amakosa amusinyisha ibyangombwa byo kugira ngo abareze uwitwa Prince Kid umugabo we cyangwa se umuboyfriend we babashe kuba wenda bakwiregura ari nabyo byaha yarakurikiranyweho cyane uyu mwana w'umukobwa rero amakuru amaze kungeraho nuko yamaze kurekurwa ngira ngo wenda abantu bari bari ku rukiko ubwo urubanza rwe rwasomwaga bahise bamurekura ndetse uyu mwana w'umukobwa akaba agiye kujya akurikiranwa ari hanze ibingibi rero bikaba ari ibyishimo byinshi cyane ku muryango we dore ko mama we yaranamaze n'iminsi myinshi cyane arimo aratakamba avuga ati umwana we aramushaka yuko aburana ari hanze akaba ari nabyo rero byanabaye kuri uyu munsi ndagira ngo mbabwire ko uyu mwana w'umukobwa yamaze kuba free muri aka kanya rwose we n'inshuti ze bari bari mu byishimo cyane twe twari turi ku rubanza ndetse tunarebwa isomwa rye twari turi aho rwose tubona uburyo barimo barahoberana bameze neza ibintu byose ari munange babandi bandi bari basanzwe bavuga za operation ku mbuga nkoranyambaga za YouTube ngo operation uri mwana w'umukobwa ntazavayo ubwo sinzi wenda uyu munsi ibyo baza kuza kuvuga babireguza cyangwa se wenda bagira ibindi bongeramo bakagira nibyo bakura mu byo bavuze mbere nibi inkuru baraza kuza kuzisiba ntago tubizi niba inkuru zabo baraza kuza kuzinyomoza ibyo nabyo ntago tubizi gusa icyo tuzi icyo nuko uyu mwana w'umukobwa yamaze kurekura ubu ngubu ari free wenda ashobora kujya kwitaba urukiko cyangwa se wenda ashobora gukurikiranwa n'ubundi ari hanze nkuko amategeko y'urubanza yabiteganyisha ngira ngo murabizi neza iyi ngini Kasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jesu kizuwa mpanga icyo giri mu nkuba umwami w'abagore nk'ibisanzwe nongera kubwira abantu mwese mwakoze subscribe rwose murinda shyikirwa nkabwira n'abandi mwese mutari mwakora subscribe muramutse muyikoze nge ntacyo bintwaye ariko nanone utayikoze kuri yewe mba numva nta kibazo na gito gihari rwose nuko iyi ni Kasuku Media TV.